None se wowe ni ibiki? Nanjye nyine turakundana. Nanje. Ibintu by'iminozo hafi aho tuba tubirimo. Oya, ni njyewe twajyunanye. Imiki? Ibintu by'iminozo. Si mwese wari kubeshya. Niko mwa wabaye akarima ka rusange, akarima k'umurenge. Oya, mama, ari kubeshya. Icy'akarere. Ntabwo. Oya, njye Ko nari nzi ko habaho iy'akarere, none icy'akarere nacyo kibayeho iyo. Oya, arimo. Ni njyewe dukundana, uyu mumwirukana. Ariko mana we, si ubukene koko, ubu buzarangira ryari? Mana wampaye abana benshi, ariko nabuze icyo nabagaburira pe. Umwe ari gukururira aha, undi agakururira aha, kubona icyo turya byabaye ikibazo. Nimba ndabata nkabasiga, ese ubundi ho njye najya hehe ko? Ibi bibazo ko bindembeje, ariko mana yanjye. Abaga yicaye mu muryango nonse abantu bacaye. Aka gahinda ko kazanyica pe, kazanyica ni ukuri. None se ukuri ko numva ukwiganya? Azakwica cyangwa uzabona niba ugashira. Mbese ubu koko ubundi nababyariraga iki, aho kugira ngo namwe mumfashe mumpoze, ahubwo n'uyu nawe ari kuza ari kunsonga? Ubu ni ibintu wakora nyoko gusa kuba nicara mu muryango. Yicaye mu muryango kandi ngiye kwikombera ka gasafuriya. Genda ugakombe wowe nimba uzi ko karimo sha irakomeza usonge. Ntabwo nkubwiraga ngo uje uragurisha ibyo bintu wambaye ubona amafaranga ukabyanga? Nkagamba akariso afite wajyana igihe naho byagurisheho yaranze. Ah, birasi yabigurisha ukuntu bingana, ni binini, n'urukariso runini. Haruguru ha. Mbese mwabana mwe, nimara kubigurisha nzambara iki? Mushobora kugira ngo mubone nyoko yambaye ubusa. Papa sinabipantaro yasi. Nuko se mwebwe ko mubyambara? Uzaje urambara ishuka ugenda ntabyo uraragamo. Uzaza urambara ibikuta bibiri bigerekeranye. Ubundi buriya mumariye iki? Mumariye iki mu by'ukuri? Sinatujyaga wumva ko ntakita umumariye natujyaga. Batubyaye se natwe tuzakumarira? Reba ahantu mbagejeje, sibyo? Nta n'umwe wavuga ati reka njye gutera ikiraka, wenda ndebe ko nazana n'ikiro cy'ibijumba, wenda mama aterekeho ashire ku ziko. Byose ni njyewe, buri kamwe kose ni njyewe. Ku ishuri banyirukanye. None nkawe mukuru, mu by'ukuri uri kumfasha? Ku ishuri banyirukanye, manza wumve. Zikaba ibyo ko batwirukanye, ahubwo ngira nibajya no kubibubwira batwirukanye ejo, nje banyirukanye ejo nuko niyo ndi kwitembere. Ari njye ngo aje aragenda yambaye ikabutura nziza yarashwanyitse mu kibuno. Mwere kundindagiraho kuko nta bibazo nk'ibyo ngibyo nshaka. Mwimbwira ubusa pe. Mwindindagiraho, mwere iba dufite umufuka hano ikagira ugwaha nyine imifuka itatu ku kaguru. Ese we. N'agapira gafite amapine. Yego, gari gafite kuguruka mu amapine. Ariko muri abana Reba, ku byo nzandagira mu kibuga kakaguruka kajya mu ndege. Nyenyenyenye ngo genda uyakorere noneho uzigure. Cyabuze n'icyo cyarya. Mama, Nyanyanyanya. kabure. Abantu dukura wa mugabo. Ese uri kunsubizayo? Ubuserebanya bwo Umuntu warubyaye hehe? Ese ntabwo mvuye kukinira umupira arahe? Ariko we, buriya simuzatuma nsara nkiruka neza neza ku Mama. musozi nkangarange nkarubasigira. Waba uzi ibyo wowe nkakubwira ibyo ndi kugushakira? Uri kuva umvura iki n'ibyaba ngaba ko byose Ubu ku byananiye. ishuri banyirukanye, mpita nja kwikinira umupira, amakayi gasize n'ikaramu cya cyane cya korode twicanaga cayinyibye. Ni ngombwa ngo uravuga ikibazo cya nyuma twaje ibyanzu. Ibibazo byanyu byose ndabirambiwe, ndabirambiwe. None tuje kubibyira insi. Uraziba usanga turi pataka. Waho avuye kuri kureba papa handi yashakiye umugore wa kabiri arahandi se uruvuye. Ntabwo simvuye kwikina umupira kwa Karisa kanigire. Njyewe rero mureke mbabwire mwabana mwe, aho nahereye njyewe amaboko ndayamanitse, nananiwe pe. Ya wiyamanika y'abantu ukuntu nturuvu kuyamanika ngo bigende. Musange siko iyo yagiye ibyo muri kunsaba byose ari ubiba. Tuje ko umugore wa kabiri Mugende pe. Atugwengeze. Ari kunywa None amazi. njye mbamenyera icyo murya, icyo mwambara ku ishuri ni njyewe, buri kamwe kose. Ese uwo siko ni igipupe? Kari. Ni ivaze Nuko se? rusumba urwego. Pa. Mugende. Nkurikirayo ushake nawe uyu. Njyewe nimugende mujye kumubwira ibyo bibazo byose. None ngaho ngaho ugenda kwa sumba urwejo nanjye ndashira ngiye kubera nimba ari we, none wenda ushobora gusanga hanatanu. Kumureba. Umva, nimugende pe, njyewe ubundi Jamba tujane turanyura nayo Nsigaye hano twasanga kuko abana agahinda teka. niko muzasanga kanyu kandi Iki si wangegeraho. Papa. Mba naratebeje. Nayo mama wayikombye sinanasanze yayikombye. Tugendere. Tugiye kumureba. Babanze basetinga. Basetinga batangiye kunanduza. Ukuja muze? Eh? Ukuja. Ukuja he? Ndakubwira ngo byaragura ibyana byinshi udashoboye kurera. Hanyuma niba atanga si umuntu yihaba. Turaja turavunika. Tugaburira abana banyu. Tubigishe ingwa zacu zishire ibibaho birangirishireho. Turyongereho. Nibyo si byagenze. Nyine. Aha, nje sunzi. Ngenda umuyobozi w'ikigo. Ndakuzi pe. Rero ukuntu ibintu bimeze. Karindwi yambaraga ikabutura iri gufotora avaga hano utari kumureba. Mbo kakabwa wagira ngo nta nubwo aheruka no kwishura. Yaka we amakayi ye wagira ngo aheruka kugura ikayi muri 2001. Urukumva ubahe uri mugabo ki uri umubyeyi nyabaki. Umva rero wa muyobozi w'ikigo. Njyewe urugo rwarananiye. Uko ngiye guha niba ari ibirayi ni ibiro 15. Kandi ntaho ndi kuyakura. Umugore igitenge. Bati nta n'amakara. Yemwe n'amazi ni njye wayabazwa. Ubwo rero nabonye ndambiwe ndakwishakira urundi rugo. None se muze? Ubwo rero yongeza. Ntabwo menya ibyo byose ko bihari ntabyo bambwira. None se muze urabyara ukajugunya nk'inzoka? Ubu sinajya kubasuhura. Ubazana iki? Zana amafaranga ubazane. Yazane tujye kurerega abana twe twita ku bana kurusha abantu bakuru. Umva rero. Cyangwa sura umuyobozi. Mujane tujye. Uranjana. Cyo rero mwamamagaye. Nuko gufunga bakakujwigiza izo mvi wavamo zose zarihunguye. Dore cyo gutuma ntaza nk'uruhu. Uru rugo si. Uko nageze ngibye ibibazo. Wagiye hatari ibibazo. Ntago nzanarugarukamo. None ahubwo ko turagufunga. Woroye iki? Muri uru rugo woroye iki? Ni imbwa ihana inyuma. Imbwa umugabo mbwa koko hirya hari imbwa rwose. Umugabo mbwa gore ejo bundi si twahuriye kwa Rusumbugwa ejo. Si icupa cy'umugabo byabo. Twagiye rero. Kuranjana. Tugende. Taha wanjana. Cyano tugende. Mudugudu we! Cyano. Kuranjana ukunjana we. Twagiye. Soni ibigabo bizajya birabyara. Tugende. Urukunjana. Nimuzajya murabyaragura ngo muyoberwe ko mwabya. Core. Nagize ngo nagasaza. None gafite imbaraga. Ibi nabyishe kuba ntazanye na perefe. Ay data we baba data we. Azibyo nkora. Kare kunyifatishwa hari kazi ngo mwanganya na kimbaraga. Buretse. Maze ibiki muze? Kwani kumva uri kwitotomba ni ibiki? Ko numva ibyo uri kwitotomba? Ngo nabana biwanjera. Ngo bari kwambara nabi ngo bari kugira gute? Karasi umva nubwo bajyaga imiziri y'ibijumba. Ariko ntaho bahuriye na kajya ntabwo. Nyina numva uri kwitotomba ibyo kwishuri. Ngo kaka kuruko ku kigo hari haruguru. Kari kaje ngo kumbwira ngo iby'abana ngo amakaye ngo amakabutura ngo banifomu. Kandi nane nta kuntu nimereye mbikure. Umwana agomba kwiga. Nta mwana wo kureresha inzoga, nta mwana wo kuva mu ishuri agomba kwiga akarangiza. Inzoga se wanje wonaga ndatari amayo. Nane nakuvuga ko Rusumbirwa ejo suri nabonye bafite urukoma. Ni icupa ry'umugabo ntabwo rigomba kuba nubwo waje. Nabonye bafite urukoma warubahaye. Nje nakwibona. Noneho nawe ugiye kumera muri. Nta burenganzira ufite bwo kureresha abana inzoga. Abana bagomba kwiga. Jewe urwo rwaraniye nararutaye nta nubwo nzarugarukamo. Igihe cyose uko mpageze ngibye ibibazo nzaba mwa rura rutoya nabo birwarize. Niyo mpamvu abayobozi bazaza kugushikira ukazasazira muri gereza kugeza igihe abana basubirije mu ishuri. Naho ubundi abana ntabo kwiga bagomba kwiga. Ibyo ukumbwira byose ni zeru. None ko ariyo mpamvu tuzagufunga. Buri gikorwa cyose mwiriwe neza. Yego. Meze neza. Kumuha murahaza. Iyi turi kuganira ku kibazo cy'abana batari kwiga kubera batameze neza. Wekenyeho. Ntabwo nshonje. Naho ubundi bari abana ugomba kubagurira iniforume, ukabagurira amakayi, ibyo kubaha ziriya ngo ni za ajya ngo ni inzoga unywa kwa Rusumbugwe. Nta mwana wemerewe kunywa ziriya nzoga. Nimujye murakabya ngo mukabirize. Ibyo nimujye muravanaho ubu siko ndi kugihekenya nta ndi umuntu. Ariko wowe uri kugihekenya urakuze, abana bakeneye kwiga. Gera mu rugo iwanjye urebe ko abana banjye atari ibidumba ari batinzwe n'imiziririzi ibijumba. Nyine kuba bayitunze ni ukuyibaha. Ariko ubu u Rwanda turimo ni urwo kujyana abana ku ishuri bakiga bakamenya ubwenge kuko ni b'ejo bazatuyobora. Kongeza aha ngaha narisa. Nanjye Ubagiriye impuhwe agenda azabigishe, azabatunganyirize byose basubire mu mwanya. Ngenda kubwiye ngo mwembi ndi kumva mwese muri kata imwe ngo ntamushobora kujyana abana ku ishuri. Ngiye kubahamagara inshuti z'umuryango. Nuko si ziradutwarira. Abana ziragira gute? Bakerewe kugerayo. Barabafatira umwanzuro bongere babajyane mu buyobozi nibinanirana asigaye tuzafata umwanzuro nk'abaturage. Ahubwo ntinze kugera kwa Rusumburwa ejo ngo ampereze urukoma njye guhera abana. Arega abana banyu bashobora kuzaja baratwiba kubera kutari Ubu sinatunzwe ntaratunzwe n'urukoma Umwana utiga aba mayibobo. Umwana utiga mu mutwe ntabwo aba ameze neza. Genda ubarihire bagure nayo manifomu. Nzaguhamo umwe umujane we. Reka nigende ariko mumenye ko njya kubaregera inshuti z'umuryango. Cyangwa mubafate mubajyane. Wakerewe. Ubu si wowe wamubaza ngo i arayizi. Ayizi. Wigendere kwa Rusumburwa ejo tujye kunywera inzoga. Ari guhenagurika si yabyibushe nk'utarize nk'udatekereza tujye kunywera inzoga kwa Rusumburwa. Ya. Ma. Uri kujya hero? Nari ndi kumwe nanjye Karika. Mvuye ino hepfo mvuye kwa Ntuza kwa Rusumburwa. Yego. Uzi ibintu ngo nimba ari deregitirisi nimba ari inde akoze. Uramu deregitirisi afite amahane mu iminsi. Ngo abana ngo ntago bari kwiga ngo kwanja Karika ngo bingwanywaga inzoga ngo ntago abagaburira ngo ntabagaburira ngo akabagaburira imijonjori z'ibijumba. Siko batari kugabura murebo. Ibyo ubu si kujyaga ibijumba nagukuze. Ubu siko natize ntago nabonye umugabo. Iswa. Nta nabonye iswa kantera inda. Ngiye ibintu byo kwiga ntago ari ibintu byanjye sibyo? Ntuzige n'ubundi ntabwo kwiga ari byo bizaguha umugore. Nzagenda kuri amafaranga niba ari agacupa nkakugurire. Ungurire icupa ingorata mwana wanjye. Ungurire icupa. Iberewe. Sibyo ungurire mubimba. Cyane kabisa. Akura mudegitrice bitunahura. Amaguru nzayavuna. Ramudegitrice umunsi gumwe nzaba amajije gusoma ugwagwa kwa Rusumburwa ejo nzamuhenera nzamusura umusuzi guri kunuka ku buryo kukazi bazahita bamwirukana. Nawe rero. Bazahita bamwirukana. Ari kwiyanza ku bantu sinzi kabisa. Mbo narijya kurebanuza ngo tuje kwahira. Inde nuza uyu mungu wanesha kwabutse imvange. Ubanguke rero ubanguke dore njye Karika bari bamujyanye. Ndaje ngiye kumutirana naje. Ninjye umukuye mu mugozi. Sawa nawe uramudegitirisa nukumu canga canga. Nzamukubita umunsi gumwe nagize imbaraga nanyweye. Saha numara nkubura. Ega data we. Ukusetsa wowe. Bravo. Yego. Nane wazana nagufasha. Wazana nagufasha. Oya reka manje makubure vuba. None se kuva hanze ra. Ibaze kubura ukubura mpasi. Ukuvuga hanze mwa. Ya kabajana. Komera. Twakondeye bwije se. Na byadanje mama. Ngo nabiki? Na byadanje rese kiri. Na byadanje. Igihe cyo gukura ni iki gihe. Byagenda mwanje kutansuhuje. Sikakabwara. Tago muraziranye. Komera komera nkomesha ndakomeye. Ngufashe manu utekuje. Oya ariko mbusaba kubura ndi hano. Wowe data we. Byashoboka. Ibi ni biki ndi kubona? Iyi sosiyete niya. Sosiyete. Ko gusiga muharangaje sino. Oya, iyi sosiyete niya. Sha ubuzeho mwashobozeho nawe. Ntago ari cyane. Cyane kabanyana. Ngo mbwira amakuru. Ibi bintu ibi ntabije kukosha. Reba wowe uriyigira ukaba uwambere ubu ibi ntabije kukosha. Kabanya. Byamutse byagenze neza. Ntago banyosha mama nawe nuje urashyiramo ibintu nk'ibyo nese. Uyu ni mama nyine. Cyane. Komera. Uko tuzi kisi. Komera. Nta soni. Ubu basuhuza urakaye. Bura iyo utari ariko burakaye. Etide. Ntukiyikora urarukure. Ese mama sawa uba telefone ni wowe wabiteye. None ubaga wabaye nakubaza ngo kambwira ngo ni umuhungu wagukoreye ku biduri. Muri aba ngaba ni uwuhe? N'uyu kaka. Kuki? Nde jewe. Itama gato. Ese nawe wari wawikije magato. Ucecetse gato. Manze mbyumve neza. Kabanya ngo reka nkubaze neza unsobanurire. Mama nawe rero azi kugira ibintu bya da. Mukobwa we njya kukunya mu mujyi muri aba bambi ntawe wari uhari. Yaranewe. None kuba waraniye namubundamye hejuru. Umwana. Rero mbabwiye mwabahungu gushatse kuba ko Kabanya nari umubyinyi. Aha ngaha nta bibazo byinshi. Muri aba ngaba mbese bombi uziranye n'uwo. Uziranye n'uwo. Nyine n'uyu ndamuzi ariko nkunda kaka. Ukunda arankunda. We yitwa inga. Arankunda. Mama rero mama nabigwisha nagwisha. Umva twaranabyunanye. Ariko kujyunana se kandi ibyo ni ibiki Imana igira neza. Kabanya narabizo ntabwo wamenye maze gusa. None se wowe ni ibiki? Nanjye nyine turakundana. Nanje ibintu by'iminozo hafi aho tuba turi. Oya ni ngiye twajyunanye. Imiki? Ibintu by'iminozo. Si mwese. Wari kubesha. Niko mwa wabaye akarima ka rusange akarima ku murenge. Icyakare. Ko nari nzi ko habahiye akarere. None icyakarere nacyo kibayeho. Igo. Yaho yarimo. Ngiye dukundana. Uyu mumwirukana. Ngiye twaranajyunanye. Ibyo wakigabo. Ngo banyirukane. Bandi inkoni. Sumugira yankoni. Ubu nta soni. Ugiye kudukubita si no kudukubita. None wowe ubundi wiga. Jewe nararangije. Warangije muri iyo shami. Ibitabo byabaye biki? Warangije muri iyo shami. What's your name? Uzi ukuntu azi gutukana. Muri aba bombi hitamo. Ahitemo. Mama ngiye nkunda kaka. Umva we. Mumvire mu rugo. Mumvire mu rugo. Ukuntu urungu yubaye. Bayi hatatu. Mundu. Mundu. Kama ni. Ay badatu. Kwigisha urwana rwaragiza rukagutesha umuntu kakabwa koko nzi warahijya kwa manya ayewe data we nagije sawe cyo kwanya.